Elebobo TV. Yes, reka nongere mbasuze mwebwe mukunda kudukurikirana hano kuri Elebobo TV. Ngiye muri kuvugana nawe ni Elebobo. Uyu munsi ndagira ngo niba wowe utarakora subscribe hano kuri channel ya Elebobo TV, mubwire ngo kora kuri subscribe ubone yuko ako kazogera kavuze cyangwa se ubona ko kabyennyemo gake, ubundi ukore share, udukorere like kandi ukora na comment hano kuri Elebobo TV. Alright, ndabakunda cyane. Yes, hari amakuru umaze iminsi wumva mu bitangazamakuru bitandukanye byavugwaga hano mu Rwanda cyangwa se no mu gihugu cy'Ubwongereza. Aya makuru rero akaba yaravugaga yuko hari abimukira bashobora kuzaturuka mu gihugu cy'Ubwongereza bakaba baza kuba hano mu Rwanda iwacu i Kigali. Ubundi nk'uko bizwi ku itariki 14 z'ukwa kane 2022 ni muri uyu mwaka turimo, Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza wo bita Boris Johnson yari yasinyanye amasezerano n'igihugu cy'u Rwanda, aho bavugaga ko bagomba kugiranira imikoranire iteye gutya. Urabona ko Ubwongereza buri mu bihugu bikunze kwa bugiramo abimukira benshi bahaza mu gihugu cy'Ubwongereza bavuye mu bindi bihugu. Ibyo rero bikaba byaratumye leta y'Ubwongereza ivuga ko ishobora kuba yakwifashisha igihugu cyacu cy'u Rwanda, bitewe n'uko u Rwanda nyine mu bigaragara rufite umutekano mwinshi, kandi mu bigaragara ugasanga n'ubundi u Rwanda rufite isuku, usanga mbega mu bintu byinshi Ubwongereza bwaragendeho nyine buvuga ngo burebe ukuntu bushobora kuba bwakohereza abo baturage babimukira mu gihugu cy'u Rwanda. Kandi mbibutse ko urabona u Rwanda ni igihugu kiba muri Afurika. Reba rero kuba baraturanyije u Rwanda nk'igihugu kiba muri Afurika bakabona ko gishobora kuba cyafata abo bantu bavuye mu Bwongereza, ni ukubera ko u Rwanda barwizeyemo nk'uko nyine hari ibyo rushoboye, rufite umutekano, isuku, rushobora kuba rwakwitaho abo banyamahanga bashobora kuba baza barugana. Ubundi bavuga yuko igihugu cy'Ubwongereza kiri mu bihugu bishobora kuba byakira abimukira benshi, kuko nko kuva ku itariki 2 kugeza ku 8 Gicurasi bivugwa yuko harimo abimukira bari bamaze kugera mu gihugu cy'Ubwongereza bangana na 792. Ugasanga rero igihugu cy'Ubwongereza kiri mu bihugu bishobora kuba byakira abimukira benshi. Ndagira ngo mbashe kuba nagusobanuriramo gatoya. Harimo nk'umuntu ushobora kuba yumva ngo abimukira akumva ntabyumva neza. Ubundi abimukira ni abantu baba babaga mu bihugu bitandukanye, ariko bikaza kuba ngombwa yuko bashobora kuba bava mu bihugu byabo bagamo bakagenda rwihishwa bajya mu bindi bihugu biri ku mugabane w'i Burayi, bifuza kuba bajya kwibera muri ibyo bihugu kuko bizera ko ariho bashobora kuba babona imirimo yo gukora cyangwa se n'ibyabatunga, ariho bizeye ubuzima bwiza. Ababimukira rero n'ubundi kugira ngo bazagere muri biriya bihugu bakunda kugenda bahura n'ingorane nyinshi, kuko benshi bagenda nyine urumva bagenda mu nzira zitemewe n'amategeko,
ugasanga ahanini bagenda bifashisha nk'amato kuko bagenda baca mu mazi, ugasanga bari guca mu migezi minini cyane. Rero urumva ko n'ubundi yagezemo hagati wenda bwa bwato bukaba bwarohama cyangwa se umuhengeri ukabufata, urumva ko ashobora gusigaramo, baba bafite ibyago byinshi. Urumva rero ko n'ubundi abangaba barabashije kugera mu Bwongereza, baba baragiye baca mu bigeragezo bihambaye ariko bikarangira n'ubundi bagezeyo. Ariko ugasanga rero leta y'Ubwongereza nayo yararebye iravuga iti nta kindi twabakorera nyine, ugasanga baravuze bati reka tubohereze mu Rwanda turebe uburyo wenda hari icyo babafasha mu Rwanda, natwe tukabafasha kugira ngo noneho nabo imibereho yabo ibashe kuba yakongera igasubira nk'uko yari imeze, cyangwa se byibura akabafasha ku rundi rwego rurenze nk'urwaho bari bari. Mwibutse ko nanone igihugu cy'Ubwongereza nacyo cyateye abangaba inkunga nini cyane, kuko hari amafaranga menshi batanze kuri leta y'u Rwanda kugira ngo bazajye babasha gufasha ababimukira bavuye mu Bwongereza, kugira ngo nyine babashe kubona ibikoresho by'ibanze kandi babonamo nk'ubuvuzi, bakajya babishyurira amashuri nk'abakeneye kwiga, twavugamo nk'abanyeshuri cyangwa se abandi nabo bashaka kuba babona nk'ibyo bakora, biga ibintu by'imyuga ngiro cyangwa se abiga mu IPRC muri za polytechnique, nabo bazajya bafashwa rero kugira ngo babashe kubona uko biga abo bimukira. Ariko nubwo byinshi tutaragenda tubona amakuru ahagije bitewe n'uko harimo amakuru amwe n'amwe ataratangazwa, ariko nk'amakuru ngewe n'aba mfite ubu ngubu amakuru ariko nzi kandi nanone kuyabona bitari byoroshye, biravugwa yuko mu minsi ya vuba itarenga nk'iminsi 15 igihugu cy'Ubwongereza gishobora kuba kigiye guhita cyohereza nk'abimukira bagera kuri 50 bagomba kuba baje bakaba bageze hano mu Rwanda. Iki gikorwa bari bavuze ko ubundi kigomba gukorwa mu gihe kingana n'imyaka 5, harimo ubwo bufatanye bw'u Rwanda n'igihugu cy'Ubwongereza, Ubwongereza bwohereza abo bimukira mu Rwanda, noneho u Rwanda rukabasha kuba rwabafasha kugira ngo babone noneho ibingibi bikenewe. Isezerano n'igihugu cy'u Rwanda bivuze yuko mu bihugu ugomba kwakirira aba bantu cyangwa se ababimukira, hagomba kuba hatarimo abimukira baturuka muri ibi bihugu n'ubundi biri hafi n'u Rwanda, kuko n'ubundi birumvikana niba wowe waba uvuka nk'i Burundi cyangwa Uganda cyangwa muri Tanzania, ntabwo waza kuba wafashirizwa mu Rwanda kandi n'ubundi igihugu cyawe kiri hafi aho, ushobora kuba wowe n'ubundi wasubizwa mu gihugu cyawe. Ubwo rero u Rwanda rwavugaga yuko rudakeneye nk'abimukira baba bava i Burundi, mu Bugande, muri DRC cyangwa se no muri Tanzania. Hari abantu benshi bakomeje kugenda bavuga bati se ubwo noneho ntibyaba bibaye ngombwa ko n'impunzi zo muri Ukraine zaba zigiye kuza mu Rwanda? U Rwanda rwavuze yuko impunzi za Ukraine zo zitarimo. Ubwo rero njyewe icyo nakwisabiraga nkawe w'umunyarwanda, nubona aba bavandimwe baje bakugana, nawe uzabakire nk'abavandimwe bawe, kuko ntawamenya ejo nawe ushobora kuba wazava hano mu gihugu nawe ukagenda nk'umwimukira, kandi aho wageze, aho nawe waba wageze bashobora kuba bakwakira nk'umuvandimwe. Niyo mpamvu rero aho muzajya mubabona batambutse mujye mubaha agaciro, mubafate nk'abavandimwe, nabo biyubake, dufashanye twese turebe yuko iki gihugu cyacu cyakomeza gutera imbere. Murakoze cyane, ndabashimiye mwe twari turi kumwe kuri Sirebobo. Mbibutsa gukora subscribe, gukora comment, gukora na like kandi mukora na share. Alright, ndabakunda cyane.